Hatha yoga ikoresha cyane imyitozo ngororamubiri, ariko raja yoga ikoresha imyitozo y'ubwenge, noneho imyitozo y'ubwonko, gutraining ubwonko bwawe, kumenya ngo umuntu kanaka kutatekereza kuriya, kutameze kuriya, niyihe mpamvu ameze kuriya, cyangwa se niyihe mpamvu, ni gute nge nabana nawe noneho même si agoye, nubwo bwose agoye, bigaragara ko ari umuntu uri koleriko, warana umujinya, donc hari ibintu byinshi iyo bamaze kubikwigisha, cyangwa se iyo ufashe n'umwanya ugasoma, kuko erega ibintu byaranoroshye, ushobora no kujya kuri internet bimwe ukabimenya. Hari ibintu byinshi usanga nawe ubwawe hari ibibazo ufite uyu munsi, bikaba birimo guturuka ku makosa nawe ubwawe wakoze. Sinzi niba aho ngaho numvikana neza. Ngo amakosa wowe ubwawe ukora akakubyarira ingorane, none izo ngorane ukaba urimo kuzibamo uyu munsi, ariko wakurikirana neza ugasanga iyo udakora ayo makosa ntabwo wari kuba uri mu bibazo urimo uyu munsi. Cyangwa se none ugasanga hari abantu nyine, ukabona umuntu afite ukuntu abayeho, uko kuntu abayeho akaba ari imbuto y'ibintu yaciyemo n'uburyo yabyitwayemo. Ntabwo bisobanuye ko abantu bose bafite ibibazo baba barabyikururiye, hari n'ibyo bakururirwa n'isi, isi ibakikije, nyine ugasanga urajya gushyira igare hariya ngo urinyongure ko wagira aho ugera, wazamuka umusozi, hakaba hari undi ugomba gushyira inkoni mu mapine. Ibyo ngibyo nabyo bibaho, ariko ni ukuvuga ngo wakagombye kumenya kuki se ari wowe washyiriye inkoni mu mapine, kubera iki ari wowe washyiriye inkoni mu mapine. Wasanga nawe hari ibyo ukora cyangwa se uvuga, cyangwa se hari nabo nawe wagiye uhemukira, bikaba ari byo birimo kugenda bikugarukira. Bonjour ou bonsoir selon l'occasion. Sinzi nandi uvuga ngo muraho, manza nshatse kuvuga ngo muraho nabivuga nk'inshuro nk'eshanu cyangwa esheshatu cyangwa zirindwi kugira ngo numve ko bigeze aho nshaka ko bigera. Muraho rero, kubera ko hashize iminsi myinshi tutavugana, ndabasuje cyane mwese, abari hano mu Rwanda, abari muri Afurika yose, abari muri Aziya, Australie, Amerika, Oceania, abari muri Europe, mwese ndabashuje, ndetse nsuje n'abandi cyangwa se nzirikanye n'abatakiri hano kuri ino si uyu munsi, ariko bayinyuzeho, bayikozeho ibikorwa bitandukanye, byaba ibyiza cyangwa ibibi, ntabwo ari twebwe bo kubacira imanza. Rero maze iminsi tutavugana, ariko si uko ntashakaga ko tuvugana, ahubwo ni uko akenshi na kenshi iyo hari session ngomba gukora muri bya bindi by'amasomo yanjye njya mbabwira niga, ndagenda nkayijyamo wese, nagomba nshaka ikindi kintu kimvangira. Rero nari ndi mu mahugurwa hamwe n'iyitwa Africalia, amahugurwa ku bijyanye na cultural management, ni ukuvuga, siko mbivuze mu gifaransa, navuga ko ari administration culturelle, bivuze kuyobora, kwiga kumenya kuyobora imishinga ishamikiye ku muco, ya mishinga nyine iba ishamikiye ku muco, kumenya ukuntu wayiyobora. Ni ibintu rero nari nkeneye cyane, ni ibintu nkeneye cyane. Hagiye gushira umwaka nyine turi muri ayo mahugurwa, agenda aba igihe runaka, twatangiriye online, ubu ngubu tuba duhura nyine mu buryo buri visuel cyangwa se physique, mu buryo buri physique. Nibyo nari ndimo, amahugurwa yatugiriye akamaro cyane, duhura n'abantu batandukanye, by'umwihariko bari no muri iki gihugu, abari muri RARC, abari muri yitwa RARC, hakaba n'ingoro y'umuco nyarwanda, ingoro z'umurage, aho twabonanye n'uwitwa Masozera, duhaye ikiganiro cyiza cyane, Robert Masozera, cyangwa se nyine ambasada Robert Masozera, n'uwitwa Kajuga, sinibuka neza irindi zina rye. Nuko nguko bimeze. Tugiye kuganira uyu munsi, turaganira n'abateguriye ku kuntu wamenya abakozi ba shitani biyoberanye.
ni ibintu nimvuga ngo abakozi ba shitani biyoberanya uhita ubyumva neza ko ni kwa kundi na Bibiliya bivuga ngo Satani muri iyo minsi azihindura marayika w'umucyo, sibyo? Niba azihindura marayika w'umucyo rero Satani we nk'uko tubibwirwa ni ikiremwa cy'umwuka kitaboneka, ni ikiremwa cy'umwuka kitaboneka. Bisobanuye ko muri uko kuba ari ikiremwa cy'umwuka kitaboneka azagira cyangwa se afite abakozi be hano akoresha, ariko wowe udashobora gupfa kuvumbura kubera ko bihindura nyine nka marayika w'umucyo. Satani kugira ngo yihindure marayika w'umucyo, abamarayika ntabwo tubabona, rero na Satani nawe ubwe ntabwo tumubona. Kugira ngo rero yihindure marayika w'umucyo ni ibintu nyine bigomba kugaragarira mu bikorwa. Wowe nyine ntuzajya upfa kurabukirwa bitewe n'uko nyine urumva iyo umuntu yihinduye marayika, iyo umuntu yihinduye ikindi atari cyo, wowe ukomeza kumukeka muri kiriya yihinduye kandi atari cyo ari cyo mu by'ukuri. Mbere y'uko rero tujya muri iyo suje nk'uko nayibateguriye, nawe ariko waduha igitekerezo ku byo ubona, kuko ntabwo nzi neza niba nasesenguye byose. Niyo mpamvu mbabwira ngo uduhe igitekerezo kuri runo rubuga hasi kuri page, uduhe commentaire, utubwire ibindi bimenyetso nawe ubona by'abantu bigira abakozi b'Imana. Se nimvuga abakozi b'Imana nyine nushaka ubyumve gutyo kuko niko bavuga, ariko mu by'ukuri ari abakozi ba shitani mu buryo wowe udapfa kurabukirwa, cyangwa se mu buryo bigaragara ariko bikagaragarira abantu bake cyane, ku buryo ushobora no kubivuga rwose ahubwo wowe ugahinduka umwanzi w'abantu benshi bitewe n'inyungu z'abantu uba ubangamiye. Mbere y'uko mbijyamo rero mfite ibintu byinshi mu mutwe kubera tumaze igihe tutaganira. Ndagira ngo mbabwire ko indabyo za roselle cyangwa se hibiscus zirahari nyinshi. Mwabonye ko nanjye ndimo ndanywa ku mutobe hano, ku mutobe wazo. Umuntu wazikenera, nimero yacu abenshi murayizi ni 0788 35 06667. Izo ndabyo zirahari ku bwinshi, nubwo wenda ntabashe kuvanaho nkeya ngo nzane hano nzibereke, ariko nigeze kuzibereka. Ni indabo zifasha cyane umubiri mu bijyanye no kongerera amaraso, mu bijyanye no kugabanya indwara zitandukanye, kurwanya amakanseri atandukanye, gufasha abadamu bakunda kumagara, kongerera imbaraga abagabo bagira imbaraga nkeya mu gutera akabariro. Ariko ubwo nyine hari ibindi tugufasha kongeramo. Ni ukuvuga ngo iyo uje hano muri Ngara Creative Arts Network biba ngombwa ko tuganira. Niba ari roselle utwaye, tukakubwira ibindi birungo wavangamo ukurikije ikibazo ufite, kandi nabyo nyine tuba tubifite amatangawizi, amaromarin, imyenya, izo bita za clou de girofle, cannelle, tuba dufite tuno poivre noir. Ni byinshi tuba dufite ibirungo birenga 100. Buri kirungo kiba gifite uburyo kigenda gifasha umubiri. Niyo mpamvu tubashishikariza nyine kuza tukabibaha. Wahamagara iyo nimero ukambwira aho uri, yenda nkaba nabikoherereza, cyangwa se nanone hari igihe bizashoboka nkababwira ahantu mba ndi kugira ngo muhadusange tubibahe. Ku bijyanye na shea seeds nazo zirahari nyinshi. Hanyuma tubafite na zarin seed, ndagira ngo mbamenyeshe ko noneho yabonetse ku bwinshi, ntabwo ari ya magarama. Hari abantu kuri Facebook nari nabwiye ngo amagarama 100 ni 4,000. Icyo gihe niko byari bihagaze kubera ahantu nayikuraga. Ubu ngubu amagarama 100 ni 2,000. Ndatekereza ko ikintu kijyanye no guhinga zino mbuto nshobora kuba naratinze kubivugana, akaba wenda naratangiye kubivuga nko mu kwa 7 kugira ngo abantu babyitegure bamenye ukuntu bazihinga. Ariko ni bakeya nyine bazihinze, nanjye nateyeho, zaranameze, nzabereka vuba aha. Ariko ntekereza ko ntarirarenga n'ubundi nibajya guhinga ibishyimbo by'ibijagasha nzongera ntegura abantu bateguze babashe kuba bazihinga tuzibone ku bwinshi. Biramutse bimanutse bikagera nko ku
nk'umunani ku kiro byaba ari byiza, kuko na shea seeds niko tuzigura. Ubu ngubu tuvugana ikiro gihagaze 20,000 cya linseed. Icyo nshaka rero ni uko nyine ibi bihingwa niba bibasha kwera ahantu hashyuha, ahantu h'izuba, icyo nshaka ni uko abanyarwanda nabo biga kubihinga, nabo bakiga kubikuramo ayo mafaranga, bikanatuma ababikeneye babibona mu buryo bworoshye. Hari nk'uwabajije ikintu kijyanye n'ukuntu izi mbuto zakoreshwa mu kurwanya ikibazo cy'umugongo. Ni ukuvuga ngo zibamo umushongi wazo. Ngenda mvuga ururenda abantu bandi bakumva ibindi. Iriya gel iboneka uzitogosheje ni nziza cyane ku rutirigongo rwacu, ku bijyanye na, urabona ko urutirigongo rugira izo bita disike, ziriya ngingo. Urabizi ko urutirigongo rukozwe n'ingingo cyangwa se ingoro, bamwe bazita ingoro. Hagati mu ngingo, haba ari mu rutirigongo, haba ari n'ahandi hahurira ingingo, haba icyo umuntu yakwita nka cartilage na moire, ibintu nk'ibyo ngibyo n'umutsokoro. Izi mbuto ni nziza cyane kuko zibamo amavuta meza, za omega 3, amafibre n'ibiki byose bifasha mu gutuma umuntu igihe azifata adashobora gupfa kwibasirwa n'indwara y'umugongo. Birumvikana ko atari zo zonyine, ahubwo zikombina n'ibindi bintu. Ni ukuvuga ngo hari imyitozo ugomba gukora, umwitozo wo gutuma umugongo wigonda gutya, n'undi mwitozo wo gutuma umugongo umera nk'aho ufukura umugongo. Ni imyitozo iba muri yoga. Abantu benshi nyine bakunda guha akato bakavuga ngo yoga ngo ni ukwihuza n'imyuka mibi, ariko mu kanya ndaje mbibabwire nabyo. Ni ukuvuga ngo iyo urimo kuvuga ibintu bijyanye na alternate therapies, ni ukuvuga ubuvuzi bwunganira ubundi, cyangwa se nanone naturopathy, kwivura ukoresheje ibyaremwe, kwitabara no kwirinda gufatwa n'indwara. Hari abantu burimo gusenyera, ndavuga abo ngabo bacuruza imiti nyine. Iyo urimo kuvuga ibintu bijyanye no kurinda umubiri, wifashishije umwimerere, wifashishije ibyo ufataho bya buri munsi, ibyo kurya nyine n'ibyo kunywa, hari abantu nyine birumvikana batabyishimira, bitewe n'uko gahunda ari ukutuma indwara ziba nyinshi, abantu benshi bakajya kwivuza, ari nako nyine batanga ubutunzi bwabo, hanyuma bagateza imbere inganda zikora imiti. Ibyo ngibyo ntabwo bikiri ibanga, ntabwo ari ibintu wenda umuntu yavuga yigunaguna ngo atinye kubivuga nk'aho nta banga ribirimo kabisa. Ni ukuvuga ngo ikintu kijyanye no kubaka umubiri, ikintu kijyanye no kwiyubaka no gufasha umubiri wawe kubaho umeze nk'urutare urinzwe indwara, hari igihombo biba bizanira abantu bamwe na bamwe. Hano rero wenda mbere y'uko mfata kuri ya suje yacu nababwiye, ndagira ngo turebe kuri bino bitabo. Ni ibitabo 3 nashyize hano. Ntabwo tuvura umubiri gusa, ahubwo dushaka ko abantu bagira n'ubumenyi ku bijyanye n'ubuzima nyuma y'urupfu. Wavuga uti se ibyo ngibyo kandi ibyo bizadufasha iki? Bizadufasha kubana neza na bagenzi bacu, bitewe n'uko usanga abantu basa nk'abibereye mu kigare. Abantu barabwirwa ko hazabaho imperuka, ijuru n'isi bizingwa nk'urupapuro, abantu bagategereza ibyo. Nyamara buri munsi umwe atuvamo. Niba atari iyo mperuka ibayeho ngo abe ari imukura hano ku isi, hari indi mperuka y'ubuzima bwa none iba imubayeho,
nanjye izambaho nawe izakubaho. Iyo mperuka rero wakagombye kuba umenya ukuntu uyitegura, ukamenya ngo mu buryo buri spirituel hari ubutumwa bwatanzwe buhabwa abantu bamwe na bamwe, wenda bugakomeza bukanagibwaho impaka, abantu benshi ntibabyumve, ariko ugasanga mu by'ukuri ubwo butumwa nubwo busa nkaho buri abstrait ni ukuvuga ngo ni ikintu udashobora kureba ako kanya ngo uhite usobanukirwa icyo ari cyo, ariko wenda ukagenda ugisobanukirwa gahoro gahoro bitewe n'ubumenyi ufite. Ubwo butumwa, bumwe muri ubwo butumwa bwahawe uyu mudamu witwa Maria Sima, aho ngo yaganirije roho zo mu purgatori, zimubwira byinshi ku bijyanye n'ibintu biba nyuma y'uko umuntu apfuye. Iyo ubu butumwa ubunyujijemo amaso cyangwa se ugakomeza kugenda usoma, usanga mu by'ukuri kuba umuntu yabimenya uyu munsi bimufitiye inyungu nyinshi ahubwo muri buno buzima, kuruta gutegereza yuko hari abantu bakubwira ngo tuzajya mu ijuru, abandi ababi bazajya ikuzimu, fine, ukabyumva gutyo, ukumva nyine ni ibintu biri aho ngaho ushobora kwemera cyangwa se ntiwemere bitewe n'uko ntawe wagiye ngo agaruke. Ariko nubwo waba umugira neza ukamenya guca mu nzira nziza none, utitaye ku bya nyuma y'urupfu, usanga bigufitiye umumaro muri uno munsi. Sinzi niba ngo ndi kumvikana neza. Ni ukuvuga ngo iyo wirinze ubuhemu, ukirinda ubugome, ukirinda gushoza intambara, ukirinda inzangano, zaba izishingiye ku madini, zaba izishingiye ku moko, zaba izishingiye ku nkomoko n'akarere n'iki, ibyo ngibyo bikugirira inyungu no muri ubu buzima. Ubu none aha ngaha biguha inyungu kuko ubaho nta kintu wishinja, udafite prejuge, donc ufite umutima mwiza utagucira urubanza, kandi ukabaho nta muntu n'umwe mufitanye ikibazo, ngo nureba umuntu gusa ukimureba mu maso uhite wumva ko mugiye kugirana ikibazo. Afana ikipe iyi ngiyi nawe ufana iyi ngiyi, cyangwa se afana ikipe iyi n'abandi bagafana ikipe iyi, wowe urimo hagati nta kibazo na kimwe ufitanye n'abo bantu, baba ari muri uru ruhande baba ari nabo muri uru ruhande. Ni ukuvuga ngo bigufitiye inyungu kuko uzabaho ubuzima mu by'ukuri buri sa butagiramo imitima ikuka, kwa kundi nyine usanga umuntu abaho yarakutse umutima, ahora yikanga, bashobora kungirira nabi, igisayi ni bashobora kubera iki. Ubaho ubuzima nawe ubwawe ubona ko uhora ushaka cyangwa se uhora umeze nk'ushotora abantu, uhora umeze nk'ushotora abantu nawe ugahora ubikanga. Nibyo ngibyo urebye. Iyo bakubwira ko nkunda kubivuga Mariko Luka igice cya 16, nkunda kubivuga nkavuga nti abantu bose bagerageze gusoma, abantu bagerageze kujya mu bitabo bya Bibiliya bagende bareba. Ni hahandi usanga dusoma ibintu ariko tukabicaho tukigendera, kubera ko mu by'ukuri twumva bitadushishikaje, cyangwa se wenda niba binadushishikaje bikadushishikaza igihe gitoya, ubundi tukumva ntacyo bitubwiye. Ariko bakavuga bati hazabaho imperuka n'iki, ugasanga mu by'ukuri niba imperuka izanaba imperuka bavuga iri fizike, kuko abantu benshi babyumva mu buryo buri fizike, bagahita bavuga bati hazaza ikimenyetso cy'inyamaswa, hazaza gutya na gutya na gutya na gutya na gutya, ni ibintu tuzabonesha amaso. Ariko mu by'ukuri wazakurikira neza ugasanga ahubwo ni n'ibintu utazapfa kubonesha amaso gutya aya ngaya y'umubiri, ahubwo bizagusaba gukanguka mu bundi buryo burengereye, niba ariko nabivuga, gukanguka mu bundi buryo. Hano rero muri Luka 16 nuhera ku murongo wa 19 niho havuga ahantu Yesu yaciye umugani
w'umuntu witwaga umugabo w'umukire wakundaga kwambara imyenda myiza y'isine, akishimisha uko bwije n'uko bukeye adamaraye. Hakaba n'undi wasabirizaga witwaga Lazaro, wari wuzuye ibisebe ku mubiri wose. Aha ndimo ndasoma muri traduction du monde nouveau, wenda ushobora kubyumva ukumva ntabwo bihuye no muri Bibiliya yera. Bibiliya yera kuyisomamo bijya bingoramo, ariko nta kibazo. Ni ukuvuga ngo usome muri Luka 16 uhere ku murongo wa 19, urebe ubuzima abantu bajya babamo nyuma y'urupfu nk'uko Yesu yabisobanuye. Ariko ubishoboye wanajya kuri Sainte Famille ugasaba kano gatabo, nubwo nabonye handitsemo ngo ko bibujijwe kukamamaza. Ntabwo byemewe kukamamaza. Sinzi impamvu baba bavuga ati ntabwo byemewe kukamamaza, ariko nyine ni bya bindi usanga reka mbivuge, hari ubumenyi abantu bamwe na bamwe badashaka ko mwebwe mumenya. Hari ubumenyi abantu bamwe na bamwe badashaka ko buri wese abumenya, ku buryo buri wese aramutse abumenye hari icyo byakwangiza. Muri ubwo bumenyi abantu bamwe badashaka ko mwebwe mumenya, harimo n'icyo bita meditation. Meditation ni meditation. Aka ni agatabo nakuye ahitwa Brahma Kumaris. Ubwo mboneraho no gusubiza umuntu wambajije ngo yahera he kujya kwiga meditation. Meditation na yoga n'ibiki ni ibintu bijyanye no kwimenya, ibintu bijyanye na development personnel, uko wamenya muri wowe urinde, kubera iki, kuki uriho, intego y'ubuzima ni iyihe. Muzajya hariya muri Brahma Kumaris, nanjye niho natangiriye, hariya kwa Ndamage hejuru muri etage, ni hepfo ya T2000. Ubwo simbarangiye nzajyeyo, bigisha icyo bita Raja Yoga. Raja Yoga ni uburyo bwa meditation bwiza cyane, nimvuga ngo bwiza cyane byumve ko ari bwiza cyane, kuko ni uburyo ntabwo ari kimwe na Hatha Yoga. Hatha Yoga ikoresha cyane imyitozo ngororamubiri, ariko Raja Yoga ikoresha imyitozo y'ubwenge, noneho imyitozo y'ubwonko, gutraining ubwonko bwawe, kumenya ngo umuntu kanaka kuki atekereza kuriya, kuki ameze kuriya, niyihe mpamvu ameze kuriya, cyangwa se niyihe mpamvu, ni gute nge nabana nawe noneho meme si agoye. Nubwo bwose agoye, bigaragara ko ari umuntu uri koleriko, warana umujinya, donc hari ibintu byinshi iyo bamaze kubikwigisha, cyangwa se iyo ufashe n'umwanya ugasoma, kuko erega ibintu byaranoroshye, ushobora no kujya kuri internet bimwe ukabimenya. Hari ibintu byinshi usanga nawe ubwawe hari ibibazo ufite uyu munsi, bikaba birimo guturuka ku makosa nawe ubwawe wakoze. Sinzi niba aho ngaho numvikana neza. Ngo amakosa wowe ubwawe ukora akakubyarira ingorane, none izo ngorane ukaba urimo kuzibamo uyu munsi, ariko wakurikirana neza ugasanga iyo udakora ayo makosa ntabwo wari kuba uri mu bibazo urimo uyu munsi. Cyangwa se nanone ugasanga hari abantu nyine ukabona umuntu afite ukuntu abayeho, uko kuntu abayeho akaba ari imbuto y'ibintu yaciyemo n'uburyo yabyitwayemo. Ntabwo bisobanuye ko abantu bose bafite ibibazo baba barabyikururiye, hari n'ibyo bakururirwa n'isi. Isi ibakikije nyine ugasanga urajya gushyira igare hariya ngo urinyongure ko wagira aho ugera, wazamuka umusozi hakaba hari undi ugomba gushyira inkoni mu mapine. Ibyo ngibyo nabyo bibaho, ariko ni ukuvuga ngo wakagombye kumenya kuki se ari wowe washyiriye inkoni mu mapine, kubera iki ari wowe washyiriye inkoni mu mapine. Wasanga nawe hari ibyo ukora cyangwa se uvuga, cyangwa se hari nabo nawe wagiye uhemukira, bikaba ari byo birimo kugenda bikugarukira. Wenda ibyo ngibyo kubyumva bishobora kukugora, ariko ni ukuvuga ngo nkunda kubivuga, rino sanzure iri ngiri ni nk'indorerwamo. Kubera iki? Tuzengurutswe n'amazi anforume y'umwuka nyine, uwo mwuka utuzengurutse ubwawo ni indorerwamo. Ni ukuvuga ngo ibyo dukora uyu munsi, ibyo twakoze ejo, nibyo bibyara ibyo turimo kubamo cyangwa se ibyo tuzabamo ejo hazaza. Yego. Wazagenda rero wenda ushobora no gusaba bakaguha kano gatabo, nusanga tudahari ubwo nyine bazakora wenda komande bazane twinshi. Ngo ngewe igihe nakahakuraga ndumva hari hasigaye dukeya. Ubwo n'abafite
za libreri cyangwa se biblioteke babibonereho, kuko mu by'ukuri kuba abantu bakwimenya, kuba abantu bagira ibintu byinshi bamenya ku bijyanye n'ibibabaho mu buzima, cyaba ari ikintu cyiza cyane, ku buryo njyewe mbona byaba ari ibintu byiza cyane, kuko njyewe ubwanjye byaramfashije, ubwo numva ko n'abandi byabafasha. Ikindi gitabo rero kandi cyiza nacyo kiri na illustré, kirimo amafoto, ni iki gitabo cyitwa Donne à ta vie sa vraie valeur. Donne à ta vie sa vraie valeur. Ni igitabo n'abana batoya bashobora gusoma. Sinzi niba wenda abana ubu ngubu barimo kwiga igifaransa, ariko wenda mushobora kugera kuri Brahma Kumaris, wenda bakaba babonera na verisiyo y'icyongereza, simbizi, mwazababaza. Urebye nibyo ngibyo navugaga ku bijyanye n'uburyo bwo kwimenya. Niba rero mbabwira kuri ibi bintu bijyanye no kumenya ubuzima nyuma y'urupfu, ibitubaho, sinkubwiye ngo uhite ubyemera 100%, ariko naguhaye umurongo wa Bibiliya ushobora gukurikira ukamenya ibitubaho nyuma y'urupfu. Hanyuma na meditation na yoga, meditation, raja yoga cyangwa se raja yoga, ibintu nk'ibyo ngibyo. N'iki ngiki cya Donne à ta vie sa vraie valeur, wenda wabibona wenda no kuri internet, ntabwo ndareba neza niba bihari, ariko reka twihute, reka twigire kuri iki kintu kijyanye no kumenya abantu biyoberanya kandi mu by'ukuri ari abakozi ba shitani. Nta muntu undi buvuge mu izina, nta muntu undi buvuge ngo uhite, cyangwa se niwumva wenda hari uwo mvuze ukumva birahura, nabwo mujye mugerageza. Ari ukuntu umuntu ashyiraho ikintu, we muri commentaire ugahita uza ukibasira abantu b'abandi. Ibyo bintu rwose tubyirinde, ntukazajye wibasira abantu b'abandi. Niba unabibona yuko uwo muntu yujuje ibyo ngibyo navuze, ntabwo ari ngombwa kugira ngo uze kumunteza. Nta nubwo mba nabivuze ari we natekerejeho cyane, murabizi njyewe ntabwo mvuga ngo ibi bintu ni byo mu Rwanda gusa, buriya kenshi na kenshi mba nirefera no kuri Afurika cyangwa se n'isi yose. Ntabwo mba mvuga ngo iki kibazo iki n'iki kize kuza kiri aplike ku Rwanda, ku Rwanda ntabwo ari ikirwa, kandi u Rwanda ntabwo rwihariye ibibazo. Ni ibibazo dusangiye nk'isi, ni ibibazo dusangiye nk'umuryango w'abatuye isi, nyine twaraziwe, abera abirabura. Buriya hari n'igihe wenda umuntu avuga ugahita uvuga uti abazungu baratwishe bararengana. Ntabwo ari abazungu bose babishe, hari abazungu bamwe muri bo bafite nyine iyo migambi mibi yo gukoroniza, gucakaza, kubuza amahwemo abanyafurika, ariko si bose. Hari abazungu badashyigikiye icyo kintu, kimwe n'uko uzasanga hari abanyafurika bifatanya mu gucakaza bagenzi babo. Sibyo ntabyo muzi? Niyo ngo hano twatangira kuvuga mpatsi ibihugu, ukumva niwe wa blaminga gusa, cyangwa se ukumva niwe warimiraho amasinde gusa, nyamara wazajya kureba ugasanga ntabwo mpatsi ibihugu yabishobora wenyine. Ntabwo yabishobora wenyine, ahubwo ni ukuvuga ngo abafite imbega hano, abafite abambari hano, abafite nabivuga gute, bavuga gute mu kinyarwanda cyiza, abafite nyine ibyitwa abafite ibyitwa. Kuvuga ngo nibavuga ngo wenda ngo Afurika irasahurwa, ni urugero, ntabwo isahurwa gutyo gusa, wenda se ngo bikore babishobora gutyo, keretse buri gihe baba bafite umuntu uri hano uri kumwe natwe wabo ubafasha muri icyo kintu. Rero niwumva nyine mvuze muri ubwo buryo, ukumvamo umuntu, ukumva hari uwo utekerejeho, wihangane ntumushyire muri commentaire. Ntabwo mbikunda, nimbibona rimwe na rimwe ngiye kujya mfata umwanya nanasibe bene izo commentaire, kuko zishobora kunshyira mu kaga kandi atari cyo naringamije njyewe. Abakozi rero ba shitani, Bibiliya iravuga ngo bazihindura, ngo shitani azihindura nka marayika w'umucyo. Ikintu rero kizabakwereka cya mbere na mbere, kwiyitirira Imana cyane, byaba ngombwa bakagira n'amatitre, ku buryo nanavuga ngo ndi kanaka agashyiraho iyo titre, uhita umulinkinga n'Imana. Donc ukumva iyo titre akoresheje ubwayo ukiyumva uhita utekereza Imana. Nyamara ariko
Bibiliya irabyivugira neza, iravuga ngo bazaba bafite ishusho yo kwera ariko bahakana imbaraga zabo, imbaraga z'uko kwera nyine. Bisobanuye iki? Bisobanuye ko nubwo izina rye rimwe na rimwe bamwe na bamwe bashyiraho n'imyambarire, imyambarire azambarwa uhita umubonamo umutagatifu cyangwa se umuntu uri sacre, ariko icyo kintu ni icyo kwishushanya, kuko ibikorwa bye, ibikorwa n'imikorere ye uzasanga ihabanye cyane n'ubushake bw'Imana. Icya kabiri, kwirundanyaho ubutunzi n'ibyubahiro bihambaye. Ahangaha ni akantu uzabona. Ejo bundi hari umuyobozi mukuru w'idini wari urimo kuvuga ko ababajwe cyane cyangwa kandi ahangayikishijwe cyane n'inzara irimo kwica abantu batuye isi. Donc ibice bimwe by'isi hari ahantu hibasiwe n'inzara, inzara ya yindi imwe abantu usanga agahu koroshe ku magufwa. Ikizakubwira rero abo bantu ni uko arahagarara akavuga ati mbabajwe n'ukuntu abantu bashonje, nyamara yicaye ku intebe cyangwa se yambaye imyenda y'imihemba ikomeye cyane, imihemba cyangwa se isine nk'uko iriya Bibiliya yabivuze. Ugasanga nyine ubuzima babamo ni ubuzima bwa luxe cyane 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 cyane, kandi bageze mu rwego rwo kwicara ku ntebe zikoze mu mazahabu. Intebe zikoze mu mazahabu. Ayo mazahabu ava hehe? Ava mu maturo abayoboke baba batanze, ariko ntakoreshwe gufasha aba bantu bafite iyo nzara. Mu by'ukuri ugasanga ibyo avuga n'ibyo akora ni ibintu bihabanye cyane. Nta rukundo rushobora kuba mu isi, nta bufatanye bushobora kuba mu isi, nta bumwe bushobora kuba mu isi igihe hakiriho abantu batababajwe cyangwa se badashishikajwe, batagira akantu na gatoya kabatekereresha, kabafasha gutekereza ku kintu cyakorwa ngo abababaye bareke kubabara. Kuko uzasanga ni nabo bashora imari ihambaye mu nganda z'intwaro no mu masoko yazo, kandi izo nganda z'intwaro n'amasoko yazo nibyo bituma aho hantu abo bantu bashonje batabona amahoro. Kutabona amahoro bisobanuye kudahinga ngo biteze imbere nabo babashe kubona ibyo kurya, no guhora birukanka bahunga intambara, hanyuma bamara kunanuka imbavu zirimo kwibara, wa muntu navuga ko niwe kabitera, niwe nyirabayazana, agafata speech akavuga ati tubabajwe n'abantu ku isi bashonje. Urumva se ibyo bintu bihura? Nta hantu bihuriye, ni ibintu bitazagira ahantu bizahurira na gatoya. Cyangwa se ugasanga bafite uburyo bashyizeho sisiteme z'ubuhinzi, ntabwo aribo baba babikora, bien sûr nakubwiye ngo baba bafite abantu babakorera, baba bafite abo bakorana nabo. Sisiteme z'ubuhinzi zituma ibiribwa byose biba birimo imiti ku buryo ubiriye wese afufumanga. Hamwe barashonje agahu koroshe ku magufwa, ahandi bararya icyo bariye cyose bakabyimbagana kubera ya miti, kubera amafumbire, donc buri gice cy'isi kigomba kuba gifite ikigeragezo byanze bikunze, ariko wazajya kureba ugasanga biterwa n'iki? Biterwa n'uko isi ntabwo ishyize hamwe. Abatuye isi ntabwo bashobora gushyira hamwe. Kubera iki? Kubera ko mu by'ukuri hari gishegesha. Mu kinyarwanda bavuga ngo arimo gishegesha ntavura. Hari ikintu gihora kiri aho ngaho kibatugaritse, kimeze nk'aho kibashyize nyine, ni nka kumwe bajomba inyama ku mushito. Hamwe bajombwe inyama ku mushito hakoreshejwe inzara, ahandi umuntu ameze nk'inyama ijombwa ku mushito hakoreshejwe ibintu by'imiti byangiza bitandukanye, mu buryo butandukanye, iyo kuboneza urubyaro, yo kugira n'ibindi byinshi, n'ibiryo bikorewe mu nganda bivangavanzemo amaproduit chimique yangiza nyine. Nuko nguko ugasanga ubwo buzima. Hari umuntu nigeze nganira nawe hashize n'igihe, mbwiraga ko aba mu wuhe mujyi, niba ari Las Vegas, umujyi usangamo ibintu bibiri gusa byo kurya, ikindi babagirira impuhwe bakabaha amazi.
nyine hakaba hari amazi, kandi ngo ni umujyi wo muri Amerika. Ibyo kurya ni inyama za hambaga n'imigati gusa. Nta shu wahabona, nta rudodo wahabona, nta gitunguru, ntaki. Nyine hari umuntu waje ako gace arakikubira aravuga ati nzajya mpa abantu imigati n'inyama. Umuntu waho kugira ngo uzakore. Donc abantu benshi bicwa na kanseri muri utwo duce. Hari n'ahandi nzi naho muri Afurika, ngira ngo ni muri Kenya, usanga to ya diyabete yarazamutse ikagera hejuru kubera ko nta n'umuntu wemerewe gushyira seleri mu gikombe. Hari umuvandimwe twe turimo tuganira ambwira ati iyo ufashe seleri ukayishyira mu gikombe ugashyiraho amazi, umuturanyi ahita ajya kukurega kurimo kubazanira imibu. Ngahibaza. Donc ni propagande ituma nta muntu wemerewe gukora akarima k'igikoni muri ako gace. Ngaho tekereza, muzi ukuntu hano mu Rwanda twese tubeshejweho n'akarima k'igikoni, ukisanga mu gace akarima k'igikoni katemewe ngo nugakora ngo uraba ubazaniye imibu. Kubera iki? Abantu bagomba kurya ibyo bivuye mu nganda, bakarya imbuto zivuye hanze zateweho imiti, hanyuma diabete zigatongora akazi ngo kakaboneka. Ariko simbizi, nyine ubwo nuko nguko. Abantu rero bavuga ko bakorera Imana, cyangwa se abantu bavuga ko mu by'ukuri, ariko mu by'ukuri biyoberanya, ibi ngibi iyo bivuze barababara, kuko urimo gushyira urukuta ku nyigisho zabo ubundi zakagombye gutuma umunyafurika aba umucakara, umunyafurika aba umuntu utunzwe cyangwa se umunyafurika akaba ari umuntu utunzwe, cyangwa se unatekererezwa, udafata umwanya ngo yitekerereze. Ahangaha ni ukuvuga ngo ni ibintu byinshi nyine wavuga hano kuri aka kantu. Abakozi ba shitani biyoberanya, ikindi kizabakubwira mu mvugo zabo. Ibi ngibi mwakunze kubyumva ku bapasitori ba za Nigeria, na hano mu Rwanda nabonye hari ababikora. Abapasitori bo muri Amerika b'abirabura bafite ama mega churches, ya ma churches akomeye, bafata umwanya bakavuga ko bashyira amabanga ya shitani hanze, bakavuga n'udutsiko tw'ibanga. Usanga bafite n'ibintu byinshi by'amareferanse bagenda bakwereka, bashaka kwereka ko barwanya shitani, cyangwa se ko barimo guhangana ngo na Illuminati, ngo na shitani, ngo n'ibiki. Ariko wazajya kureba ugasanga ibyo bavuga biri mu nyungu za mpatsibihugu, kubera iki? Ibyo barabikora bakamera nk'aho barimo gushyira amabanga hanze y'udutsiko tw'ibanga, ariko bakongera bakanagaruka bagasenya n'imico y'ibihugu baba bahagazemo. Ni ukuvuga ngo nayo bakayisenya. Ntabwo nyine aho ngaho bizakugora kumenya mu by'ukuri uwakorera n'uwahagarariye. Ariko iyo ubasha gupersa, cyangwa se nabyita nyine gupfumura, cyangwa se iyo ubasha kwambukiranya indoro ukabasha kureba hakurya y'ibyo avuga, uhita umuvumbura, kuko abaye ari umuntu koko urwanya shitani mu byo avuga no mu byo akora, yakabaye ashyigikira yuko abantu bagaruka ku muco wabo, kuko ari uba ubagize, ni nawo ubasha kububaka koko mu buryo bwuzuye. Nk'urugero, ejo bundi nari ndimo nandika nyine mu mahugurwa twari turimo tuvuga ku bijyanye na convention ya UN, ishami rya UNESCO, hariya muri ari amasezerano ya 2000 iri mu yindi agenda, ntabwo ari iyi ngiyi. Amasezerano u Rwanda rwashyizeho umukono ya 2005, harimo ingingo ivuga ko nta gihugu gishobora gutera imbere kitishingikirije ku muco wacyo. Ni ukuvuga umuco, ni ukuvuga n'ururimi. Ariko uraje urimo urerekana ububi bw'ubucakara bwakorewe abanyafurika, ubunyuzeho uhise werekana uburyo Yesu uyu munsi abantu benshi bizera ari umuhimbano. Ibyo ngibyo nabyo ni ibintu
twazafata umwanya tukabereka uburyo Yesu abantu benshi bizera ari umuhimbano, ukagaruka ugahita ugaragaza uburyo Yesu abantu benshi bizera yakoreshejwe nk'igikoresho cyo gucakaza abanyafurika, aho ngaho ameze nk'aho ari mu nzira nziza, ugahita werekana uburyo abantu mu by'ukuri bari mu bubata bw'idini, kandi ubwo bubata bw'idini nta kintu bushobora kuzabagezaho mu bijyanye no kwibohora ingoyi bashyizweho. Wumvaga ko yari agiye mu mujyo mwiza, ariko ku musozi agahita avuga ati igisubizo ni Yesu gusa. Urumva ako kantu? Igisubizo ni Yesu gusa. Yesu nka Yehoshuwa wabayeho akigisha agafasha abantu benshi gusobanukirwa iby'ubwami bw'Imana n'umwe. Ariko hari Yesu wundi wahimbwe na Roma, isa nk'imuzamura ku bicu, kandi kumuzamura mu bicu ari nayo yanamwishe n'ubundi. Barangije bakora amashusho y'uwo Yesu bayakwirakwiza isi mu rwego rwo kugira ngo abantu bagire mu bwenge bwabo ishusho y'Imana ariko y'umuzungu. Hanyuma uwo muntu agahita avuga ati Yesu wenyine niwe ushobora gukiza abantu. Arasobanuye se? Asobanuriye abantu Yesu abantu bakwiriye kwizera uwo ari we? Ntabwo ashobora kubisobanura, kuko kuri we hamwe n'umwami akorera icyo bashinzwe, cyangwa se misiyo yabo ya mbere ni ukwica no kurimbura. Mishoni yabo ya mbere ni ukwica no kurimbura. Muri iyo mishoni yabo yo kwica no kurimbura hifashishijwe ibintu byinshi bitandukanye n'izina rya Yesu ririmo, ariko ntabwo ashobora gucikwa ngo asobanurire abantu Yesu bakagombye kwizera mu wuhe. Nanjye nizera Yesu, reka nanjye ndamwizera, ariko ni Yesu wuhe? Ni Yesu wuhe? Hano hahita hazamo ikintu bita igitambo. Igitambo cyatanzwe ngo rimwe gusa. Iki gitambo kigatuma abantu benshi bahita bahuma amaso, bagahita bavuga bati ibyaha dukora byaratambiwe, ibibi dukora Yesu yarabipfiriye, maze bakabyirundumuriramo. Murumva ahantu umuteguri? Ni ukuvuga ngo warangije kuvuga yuko Yesu ari we gitambo mu buryo ngo bwa Melikisedeki. Igitambo kimwe rukumbi byararangiye. Ariko mu by'ukuri abantu nibabyizera batyo, ntabwo bizabajyana ku gukiranuka kwa nyako, bitewe n'uko none se warangije kubwira umuntu ko azabazwa ari uko yapfuye? Warangije kubwira umuntu ko urubanza ruzaba nyuma y'urupfu, urubanza rwa nyuma y'urupfu, sibyo? Noneho rwa rubanza rwa nyuma y'urupfu turebe ruragira ubuhe buremere mu gusunikira umuntu wakoraga ibibi kubivamo. Urubanza ruzaza nyuma y'urupfu rurafasha icyo umuntu kugira ngo ave mu bibi? Urabyumva? Aha rero harahita hatujyana ku kandi kagingo kavuga ukuntu aba bantu biyitirira Imana barwanya ikintu bita kumenya, umva, babirwanya bivuye inyuma, kuko abantu baramutse bimenye, ukamenya ko mugenzi wawe ari wowe, ukamenya ko ibyo urimo gukora aka kanya ingaruka zabyo zitazarindira yuko wowe upfa, cy'abakongomani bavuga ngo tusope isiba. Aba bakozi b'Imana nk'uko biyita bahomba, kubera ko bo
navuga ko inyungu zabo nyinshi ziri mu gutuma abantu birundumurira mu byaha. Iyo abantu bamaze kwirundumurira mu byaha, ingaruka nyinshi zimaze kubageraho, batangira kwiheba. Hanyuma bamara kwiheba bisobanuye kubabwira yuko agakiza kari muri Yesu. None aka gakiza kari muri Yesu, biragoye ko umuntu udamaraye akiringira. Niyo mpamvu ibyaha ari nabyo bikurura imivumo ku bantu, bishyirwamo imbaraga nyinshi cyane kugira ngo abantu babyirundumuriremo. Nibamara kubyirundumuriramo bibazanira akaga, nibimara kubazanira akaga, ka kaga kabasunikire mu gakiza. Sinzi niba ngaha twumvikana, ariko ushobora gushyiraho komantere hano hasi ukatubwira nawe uko ubyumva. Ni ukuvuga ngo abantu, reka nguhe urugero. Umuntu w'umugore ni urugero, umugore cyangwa se n'umugabo ariyandaritse mu buryo butandukanye, noneho bimuviriyemo ingaruka. Iyo bimaze kumuviramo ingaruka zirimo uburwayi, zirimo n'abana yabyaye mu buryo bw'abana benshi, birangira ibibazo bimaze kumubana byinshi, noneho akumva muri Yesu nimo hari agakiza. Ikintu cya mbere azakora ni uguhita ahungira mu rusengero. Mu guhungira mu rusengero egari kujya gukora imirimo itandukanye iteza rwa rusengero imbere. Mu guhungira mu rusengero egari kugira ibyo akora agatangira kuzana ibya cumi n'amaturo. Guhungira mu rusengero egari kudakora imirimo yamuteza imbere. Noneho babandi uyu mukozi aharurira inzira, uyu mukozi nababwiye aharurira inzira mpatse ibihugu. Noneho abo bantu badakora bagatangira guhingirwa ibyo barya, ntabwo ari hano mu Rwanda gusa mvuga, nabibabwiye. Hari igihugu uzageramo usange barya umugati uvuye muri France. Batungwa n'amata avuye muri France, avuye muri Belgique. Donc indege buri mu gitondo ijya kubahahira, kandi bafite ubutaka bwera, bafite imvura, bafite izuba, ariko baragenda bakabarindagiza ku buryo akazi kabo ni ukujya mu rusengero, kuvuza pendo, kuririmba muri korari, bagatangira abana ari batoya cyane babigisha korowani. Ugasanga bafite amashuri manini cyane bigishirizamo abana icyarabu. Aho nyine ni mu bice bimwe na bimwe bya Afurika. Noneho ugasanga nta mwanya baha ikintu kijyanye n'imirimo y'amaboko, nta mwanya baha ikintu kijyanye no kwiteza imbere, nta mwanya baha ikintu kijyanye no gutekereza ukuntu babona amazi meza muri ako gace. N'ubuyobozi bwabo bwarababandonye, bwarabaretse. Ugasanga nyine ni hantu usanga nk'igihugu gitegetswe n'umuntu, ariko uwo muntu akaba ari umukozi wabariye. Noneho icyo gihugu kiba kiri mu kaga cyane, kuko usanga igihugu gitegetswe n'umuntu uri umukozi wabariya, hari n'abavugabutumwa nabo ni abakozi babariya. Byose bikagenda bikaza bikirundira kuri wa muturage w'umunyafurika kugira ngo azatekereze, kugira ngo azavuge ati ibi bintu ngomba kubivamo. Ntabwo ari ibintu byoroshye, ntabwo ari ibintu byamworohera. Ni ibintu nyine usanga biri aho ngaho. Aha, ikindi kintu kiranga bari abantu biyoberanya biyita abakozi b'Imana, aka ko karakomeye, kuko navuga gute, ni ukuvuga ngo nanone Satani aka ngaka arakifashisha mu gutuma isi ihera mu bubata. Hamwe barwanya ko umugore yaba mu buyobozi bw'iby'umwuka. Nzi niba ahangaha mwunyumva, bagahita bavuga bati ni ukuvuga ngo niba ari itorero, niba ari kiliziya, niba ari umusigiti, bigomba kuyoborwa n'igitsina gabo gusa.
aka kantu buriya karakomeye. Ni ukuvuga ngo wa mugore ubyara, wa mugore wonsa, wa mugore utanga uburere yimwe ijambo, sibyo? Yimwe ijambo. Kuba yimwe ijambo bisobanuye ko buriya abagabo ukuntu bayobora ntabwo ari ukubapfobya, kandi nta nubwo ari bose. Abenshi bayobora mu buryo nyine bwa kigabo, mu buryo bwa kigabo, kujyana abantu muri gahunda, hakaba hazamo n'igitugu, hakaba hashobora kuzamo na ruswa mu buryo bworoshye, hakaba hashobora kuzamo noneho ba bagabo bashyizwe mu buyobozi bw'idini, bashyize mu buyobozi bw'iby'umwuka, nta kindi kintu barimo gukora cy'igikorwa kibyara umusaruro, kandi nibo bafite imbaraga, zakabaye zifasha mu kongera umusaruro w'aho hantu, ahubwo abagabo akaba aribo bashyirwa mu idini. Noneho abagore bagahita babacakara, bagatangira gukoreshwa imirimo izabyara umusaruro, kuko byanze bikunze wa mugabo nubwo bamugize umuyobozi w'idini azagaruka akeneye kurya. Azarya iki? Azarya ibyo umugore yaproduije n'umwana, bien sûr. Hano rero ni ukuvuga ngo iyo witegereje ibintu bijyanye n'iby'umwuka, kubishyiramo abagabo cyangwa se gushyigikira yuko abagabo aribo bagomba kubijyamo bonyine, ntihagire abagabo babijyamo, ni uburyo buri satanike ku buryo abantu badashobora gupfa kubibona. Kandi biriya mpamvu uzasanga ba bantu bavuga ko bakorera Imana barwanya. Bibiliya nayo ibifitemo, hari ahantu Pawulo yabivuze, kandi buriya mukurikiye neza Pawulo mwasanga hari uburyo yakoze, hari uburyo inyigisho ze zigenda zikakujyana zikakugeza ahantu uhita ubona neza ni mu mayira abiri, urafata iki ureka iki. Ntabwo mvuga ko inyigisho za Pawulo zose ari zisenya cya kintu abantu bari bamenyereye yuko umubyeyi atanga uburezi, ndavuga umubyeyi w'umugore, yuko umubyeyi w'umugore ashobora kuba umujyanama, yuko Pawulo ibyo ngibyo yarabishenye abishyira hasi. Noneho b'abayobozi b'idini biyoberanya, nicyo kintu bahita bakigenderamo, bakavuga ko ari umujyo wa Pawulo. Ariko reka turebe ubundi Pawulo niba ngombwa tuzamugarukaho mu buryo buri bwihariye. Pawulo rero ukurikije idini yari arimo rya Kiyahudi, ngira ngo mbere y'uko yinjirira ubukristu, usibye ko bamwe banemeza ko ashobora kuba atarabayeho, ko biriya bintu byanditswe mu rwego rwo kugira ngo umwirabura bamushyire hasi, kuko Pawulo niwe wagiye atanga n'amabwiriza y'ukuntu abacakara bagomba kumvira ba shebuja, imbata n'ibintu byinshi. Ni ukuvuga ngo kurwanya ko umugore yaba mu buyobozi bw'iby'umwuka hayishemo umugambi ukomeye cyane wo gutuma abantu bava ku muco, cyangwa se batakaza indangagaciro, bagatakaza n'ubumuntu, bagatakaza n'ikintu cyose gituma baba abantu nyine, gituma baba abantu. Iyo mvuze kuba umuntu, mvuze kuba umuntu nyine w'ubuntu. Barabitakaza kuko baragenda bakarerwa n'abagabo, cyangwa se bakabwirizwa n'abagabo, bagahabwa inyigisho n'abagabo, nyamara mu by'ukuri abo bagabo sinavuga ngo baba barigishijwe uburyo bwo kuyobora idini, kuribyaza umusaruro no kugira gute, ariko ibintu bijyanye no gutuma roho y'umuntu urimo kwigishwa ishyirwa ku rwego rwo kwikonekita n'Imana, ibyo ngibyo biri zero. Bano bantu biyoberanya biyita abakozi b'Imana, ikindi kintu kizabakwereka, baca imanza mu buryo bwihuse, baca imanza cyane, kandi batinya ubumwe bw'abatuye isi. Batinya ubumwe bw'abatuye isi, bya bindi ntabona urugero mbishyiraho. Mvuga ngo ninkubwira ngo ikintu kijyanye no kwikonekita n'Imana, cyangwa se ikintu kijyanye no kwihuza n'Imana, ari byo Abanyarwanda kera bitaga kubandwa, none bikaba byarabaye diabolize. Ikintu kijyanye no kwihuza n'Imana, cyangwa se kwihuza n'ubumana bubari mu bwabo, ko Imana ntabwo ari Imana iri kure yacu, ni Imana iri muri twebwe. Iki kintu baragitinya kuri rwa rwego, n'umuntu ukivuzeho ahita ahinduka igitutsi,
ahita ahinduka igitutsi. Muzabumva birirwa iyo bafashe umwanya, iyo bafashe ijambo ngo babwirize, ikintu cya mbere asenya ubwiru kirimbuzi, kubera ko ubwiru kirimbuzi bwashyize hanze imigambi kirimbuzi y'idini. Bazahita basenye hakurya y'ubuzima, kubera ko abantu mu by'ukuri bakagombye kumenya hakurya y'ubuzima hari iki, hakurya y'ibyo tubona hari iki. Icyo kintu barakirwanya bivuye inyuma, ntabwo bifuza ko mwebwe mumenya cyangwa se ngo musobanukirwe imbaraga zibarimo mwebwe. Iyo ushatse kumenya imbaraga zikurimo, iyo ushatse kumenya imbaraga wifitemo waremanywe, iyo ushatse kumenya imbaraga cyangwa se isano ufitanye wowe n'isanzure, iyo ushatse kumenya isano ufitanye n'isanzure, ugashaka kumenya uburyo wakwifashisha ibyaremwe mu kugira ubuzima bwawe neza, bwaba ubuzima bw'ibigaragara, bwaba ubuzima bw'ibitaboneshwa amaso ariko biturimo imbere, bwaba n'ubuzima bw'ibitaboneshwa amaso biri mu isanzure nyine. Twebwe turi hano ku isi, ariko hejuru y'ibyo tubonesha amaso biri spirituel cyangwa se biri surnaturel, ntabwo bashaka kubimenya. Kubera iki rero? Kubera ko mu by'ukuri bamaze imyaka myinshi basenya, bamaze imyaka myinshi basenya umuntu bakoresheje inyigisho zimukura ku Mana y'ukuri. Sinzi niba aka kantu tukumvikana. Zimukura ku Mana y'ukuri. Bamaze imyaka myinshi bakwigisha inyigisho zikura Imana muri wowe zikayishyira ahandi hantu, kuyigeraho, kuyegera, kuyishyikira bigoye. Noneho wowe nuza ugatangira kwereka abantu uburyo bashobora kwihuza n'Imana, kandi ukabereka isano bafitanye n'ibyaremwe. Ni ukuvuga ngo nimvuga isano dufitanye n'ibyaremwe byumve gutya, kugira ngo wowe uriho ube ungana gutyo. Reba ukuntu ibintu by'ibinyama nikoreye, ibi byose ni amatoni y'ibiryo namaze kurya mu myaka yose maze ndiho. Ni ukuvuga ngo isano dufitanye n'ibyaremwe ntabwo ari iyo mu bifatika gutya gusa, mu birebeshwa n'amaso gutya gusa. Dufitanye isano n'ibyaremwe kuko amasaha runaka umaze kurya urongera ugasonza, ugakenera ko bikujyamo kugira ngo bikubesheho. Sinzi niba ariko birumvikana neza. Niyo mpamvu umuntu arya rimwe ku munsi akumva hari ikirimo kubura, warya kabiri ukumva ni fureshe, warya gatatu, hari n'abarya gatanu, bitewe n'ukuntu nyine babipanze. Ni ukuvuga ngo umubiri wacu w'ibigaragara w'inyuma ugizwe n'amafunguro ndetse n'ibyo kunywa tugenda dufata bikaduha icyo bita survie, gukomeza kubaho. Muri ubwo buryo hari ibyatsi n'ibimera, ibingibi nkunda kubereka, bidufasha kujya muri wa mubiri, bikagenda bikosora ibishobora kuba byahagera bikahafatirwa, ibishobora kuba byagera mu mara ntibibashe kuvamo, izo radical libre zigenda zibika mu mubiri bikagira gute. Noneho ikirenze ibyo ngibyo biri imbere mu mubiri, ariko nanone mu bijyanye na physique tutabona, ni ukuvuga ngo biri physiologique. Ikirenze ibyo ngibyo noneho hari izindi mbaraga z'ibitagaragara, ariko nanone bitarimo imbere muri twebwe directement, ahubwo bihari byashyiriweho kudufasha. Ibyo ni ibiki? Ni ukuvuga ngo niba aje uwo wiyita umukozi w'Imana
ashaka kugusobanurira uburyo satani yigaruriye isi, afite abakozi arimo gukoresha satani. Ntabwo satani aricyo kiremwa cy'umwuka cyonyine Imana yaremye ngo ishyire ku isi, nubwo bamwe batanabyemera bakavuga bati satani ntabwo yaremwe n'Imana. Ariko reka tubivuge mu mvugo ya Kinyarwanda yoroheje, icyiza n'ikibi ko bigendana. Twese tubyemera nk'Abanyarwanda. Kumubona dufite imigongo y'umukara n'umweru, uriya mukara n'umweru usobanuye icyiza n'ikibi bihora bigendana. Icyo kintu rero navuga cy'umwuka, umwuka mubi ugereranywa n'ibara ry'umukara, usibye ko barakugereranya n'ibara ry'umukara, hari ababyuririraho bakerekana uburyo ibara ry'umukara ari ribi, ariko buriya ibara ry'umukara ntabwo ari ribi, ahubwo rifite ubwiza bwaryo ryibitsemo. Nazo ni ubundi bumenyi abantu bakeneye kubona, ntibahore babona umukara gusa n'ikintu kibi, ahubwo bagashobora kubona umukara nk'ikindi kintu gishobora kubafasha guhangana n'uwo mwijima nyine. Guhangana n'umwijima. Sasa abiyita abakozi b'Imana cyangwa se abakozi ba shitani mu by'ukuri ariko biyoberanya biyita abakozi b'Imana, iyo bumvise umuntu ushaka guha abantu ubumenyi ku bijyanye n'imbaraga zitagaragara, barahahamuka, bahinduka ibishushungwa, bitewe n'uko ni ibintu byoroshye cyane kuba. Nkanjye mu myaka mike yishize ntabwo nemeraga ko uburozi bubaho. Kugira ngo nemere ko uburozi bubaho nuko nabonye ibimenyetso, narabyigishijwe, ndabyigishwa, ariko nkakomeza kubibona nk'ibintu biri aho ngaho, ntanatindaho. Idini ryaratwishe ku buryo rishaka ko buri gihe duhumbye amaso ku bijyanye n'imikorere y'umubi, n'imikorere y'umwijima. Ntitukabibone. Nujya kubitekerezaho cyane, igisubizo ni Yesu. Finish, birarangiye, urapfundikiye. Abarozi bakomeze bagukandagire, abarozi bakomeze bakuroge, abarozi bagutwara imyenda wambaraga, abarozi bagutwara amazi atemba aho wakarabiye. Umva, ni ibintu urabitekereza byonyine. Sigaye mbitekereza nanjye ubwanjye nkavuga nti ariko nk'ubu ngubu ni ikihe gihano, niba koko bavuga ko Imana izahana abantu, ni ikihe gihano ubundi umuntu nk'uwo nguwo akwiriye? Ni ikihe gihano umuntu nk'uwo nguwo akwiriye? Sigaye mbona abantu barozwe bien, barozwe gutya, uburozi. Kandi noneho ikintu gitangaje, ugasanga barozwe n'abantu basengana. Twagiye ahantu umva, rimwe na rimwe hari ubwo nicara cyangwa se nkaryama byageze mu masaa 9 ngahita nkanguka nkaho hari umuntu nkanguye, nawe nkanguka nkaho hari umuntu nkanguye, nkicara nkatangira kubona ibintu. Twagiye gusenga. Nimvuga ngo twagiye gusenga, mu byumve ngewe ntabwo mbyita gusenga komiteri, mba nkoresha ururimi mubasha kumva mu buryo bworoshye, kuko nge ntabwo nsenga ngo mfate umwanya mbwira Imana amagambo menshi, ahubwo ngewe mba nshaka kugira ngo njye ahantu ntuze, ahubwo noneho Imana iri muri ngewe ivuge, imbwire, imanuke kabisa. Abavuga ko biri mu ijuru cyangwa se mu ijuru ryo mu buryo bw'umwuka, umva ni hejuru yacu. Numva izo mbaraga zinzamo, nzumve, kuko kuvuga gusa, guhora mvuga, Imana se ndayibwira ikitazi. Ibintu byose mfite muri ngewe kuva navuka irabizi, ahubwo noneho nakagombye gutega amatwi, byaba ngombwa ikanyibutsa na bya bindi nibagiwe. Turagiye rero, murabizi ko ngewe ngenda njyenyine, ndashaka gupanga, nkashaka abantu tujyana. Noneho babinsabye, hari abantu bansabye ko ubutaha twazajyana, nabyo ndi kubipanga. Tugende, nitugerayo
tukicara gutya kuko ni ahantu h'umusozi, tukicara tubona hino hari imipfundo. Amapfundo urabona ko akundi ahantu tuba twagiye ntabwo ari ishyamba, ni ahantu hameze nk'ubutayu ukuntu mujya mumbona n'amafoto n'ayasharinga. Ahantu hari bya byatsi bita umutsina, kera twebwe twajaga tubica tugiye kubyengesha ibitoki. Imitsina ukabona irapfunditse. Haruguru yaho ko hari ikibuga cy'umupira, njye sinari nabyitayeho, nari nagize ngo ni abana bakinye umupira noneho barushye baza gupfundika ayo mapfundo. Niyicarira ndamedita, hashize umwanya haza umudamu arahansanga, haza babiri, kuko iyo babonye uhari bahita baza akavuga ati twegere uriya muntu, nta mpamvu yo kugira ngo twicare twenyine. nkabona baraza banyegera. Ariko bivuze ngo ni imbaraga z'Imana ziba zirimo kugenda zibanzanira. Kuki se batajya agahanda ahubwo bakumva bashaka kwegera njyewe? Umutima urambwira ngo bano bantu ntubabwire nabi, kuko nabonaga bahetse Bibiliya, bafunze udutambaro, ni abakristo nyine. Ariko njye ibyo byose ntabwo mba mbifite, ku buryo no ku munsi ukurikiyeho naravuze ni ba bantu ubwo bimeze kuriya, reka nanjye ako gatambaro nkajyane, kuko be kuzajya banyishisha bajye banyibwirira amabanga amwe namwe. Bambwiye ibintu ngo none se ngo kubera iki wicaye hano hantu? Nyine barahicaye, banyicara iruhande. Hashize umwanya mbona umwe arahagurutse abwiye undi, bahita bambwira ngo mama ngo tuve hano hantu. Ndababwira se kubera iki? Ngo hano hantu se ngo ntabwo ubona yuko ngo hakorewe nangwa harakorewe iki? Bambwiye iki we? ngo hakorewe ngo umuhambiro. Umuhambiro ni iki? ngo ubu ngubu hano ngo hari abantu baba barimo gusenga ngo bahambira imigisha ya bagenzi babo. Nka rero ngo basenze ngo bahambira imigisha ya bagenzi babo, ibyo se bisobanuye iki? Iyi ngo nyine ngo araza nyine ngo akaza hano bagahita atangira guhambira imigisha ya mugenzi we. None si ubwo baba basenga Imana? Ngo baba basenga Imana nyine. Babigenza gute se? Ngo maze ngo bafite na Zaburi bavuga. Bambwiye Zaburi ngo niba ari iya 35, niba ari 135, ndetse ndareba da. Zaburi ya 35. Aha, dore niyo nayo mpise ngwaho. Ni ukuvuga ngo nari ndimo kubabwira abantu biyita abakozi b'Imana, kandi mu by'ukuri ari ukwiyoberanya. Ikizabakubwira ntabwo bashaka ko tumenya uburyo wakwikuraho bene iyo mikokwe, bene iyo mikoshi uba waratewe. Imikokwe ubundi bivuga ikintu kinaniza, ikintu kikuremerera, ibintu bimeze nka nabivuga gute, bimeze nk'imizigo bagukoreye kandi bakayigukorera wowe utabizi, ntunabimenye. Noneho ni ukuvuga ngo uyu muntu wiyita umukozi w'Imana arabizi neza ko kugira ngo abone abayoboke yagiye muri Nigeria, yagiye muri Vodu, yagiye muri Benin, azana azana imitsindo yo muri Vodu. Arabizi ko buriya abantu niyo babwira ngo bagiye muri Israel, ntimuzikange cyane ngo muvuge ngo buriya ngo bagiye muri Israel guhura n'Imana. Byahe muri Israel hari igice kidapfa kugerwamo n'uwo ari we wese, no muri Egiputa nuko. Abantu bariyo bakakubwira ngo abakerarugendo tubakira dukurikije amatitire yabo, dukurikije n'amafaranga bishyuye. Hari abantu bitwa ngo ni abapasitori bamaze kugira izina, noneho rya zina iyo yohereje, wumvise ko ngo barimo noneho no kuorganiza ngo urubyiruko ngo rujye rugenda rujya muri Israel n'iki, iyo bohereje fomu abantu bazuzuza kugira ngo babashe kujya aho ngaho, bagira n'ibiciro bitandukanye ku buryo batajya ahantu hamwe. Hari abo mu rwego ruhambaye, ubwo nimvuga ntiwumve mu Rwanda gusa, wumve ko no muri Afurika bahari.
hari nk'uyu nguyu uherutse gupfa witwa TB Joshua, mwabonye uburyo ubutunzi bwe babudisipureyinze berekana ukuntu yari umukire uhambaye. Abo bantu n'abandi ubwo mvuze uwo nguwo wanigendeye, Imana imbabarire si ukumwibasira kuko adahari. Abo bantu iyo bagiye muri Israel bo bajya mu gice cy'ahantu hakorerwa ubupfumu buhambaye bwitwa magie cabalistique, bakabaha imbaraga zidasanzwe, bakazana amavuta, bakazana n'ibitaka byo muri Israel n'amabuye, ku buryo inzu bayubakishije ibyo bitaka n'amazi bakuyeyo. Donc bashobora gufata ikirahuri cy'amazi bakagenda batonyangiriza muri buri njerekani y'amazi izakoreshwa mu kubaka urwo rusengero. Bagafata ya mavuta, bategura umunsi w'igiterane, bagafata ya mavuta bakagenda batonyangiriza kuri buri ntebe umuntu azicaraho, ku buryo wowe niwinjira muri urwo rusengero ikintu cya mbere uzakora ni ugufata imifuka yawe ukayividura byose ukabihera, wiroturuva nyuma byarangiye watanze. Ntabwo mvuze ko insengero zose ariko zikoze, ariko mubyumve neza, mumenye ko hari bamwe muri bo bameze gutyo. Bimeze bite rero? Ni ukuvuga ngo nujya gutangira kuvuga ugashaka kugaragaza ibi bikorwa byabo, bazakurwanya bivuye inyuma kugira ngo udatuma abantu bacana ku maso, niko basigaye babyita, udatuma abantu bahumuka, bamara guhumuka bagatangira gukora nabo imihango yo kwikuraho ibyo bintu. Ibyo rero ni bimwe mu byo twarebaga nyine bijyanye n'ukuntu abakozi b'Imana, abiyita abakozi b'Imana bishushanya. Ubutaha reka tuzahere ku kintu kijyanye n'isano dufitanye n'inyamaswa, n'uburyo naryo riri mu byo barwanya, bakavuga bati abantu nibihuza n'inyamaswa tuzaba dufite akaga, kuko hari inyamaswa ushobora kumara kwihuza nazo, babandi bajya kugukoreraho imihango bakora nyine, izo nyamaswa zikabakurinda. Niyo mpamvu uzabona abantu benshi borora inzoka, bakorora ibihunyira, bakorora injangwe, bakorora n'utundi dusimba borora. Hari nabo wabonye atwara inzuki ibihumbi n'ibihumbi ku mubiri we, uramutse ushatse kumuhemukira inzuki zakurangiza. Reka tubashimire mwese mwakurikiye kino kiganiro, cyabaye kirekire ukuntu. Tuzongera ubutaha. Nizere ko rero buri wese uri bukurikirane kino kiganiro ari bubashe gukuramo ibye, bitewe n'uko twatangiriye ku bintu bijyanye n'imiti, dukurikizaho ibijyanye na yoga, dushoreje ku bijyanye n'imyemerere no kumenya ukuntu wakwitwara muri kino gihe cy'iminsi benshi bita iya nyuma, ariko nabyo bifite icyo bihishe. Tuzongere ubutaha. Nitwa Mugwiza Jerry, iyi ni Icon TV. Kora subscribe, nubona ari byiza ukandeho like, hanyuma tujye dukomezanya buri munsi. Ciao.